biza tubireba tugaceceka. Ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga biza tubireba mukakigezwaho nanjye Jean Comsene muramusanga. Tubibutse ko intego nta yindi n'ugushishikariza abanyarwanda gucika ku muco mubi wo kurebera no guceceka amahano ndetse n'andi makosa yose akorwa mu muryango nyarwanda, cyane cyane ko uko guceceka no kurebera aribyo byatumye igihugu cyacu u Rwanda kigwa mu kangaratete. Inshuti muteze amatwi, mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe mu by'ukuri ubwicanyi bukomeje kuyogoza u Rwanda, kandi tunarebere hamwe mu by'ukuri igikwiriye gukorwa. Inshuti muteze amatwi, muri kino kiganiro tugiye kurebera hamwe urupfu rw'umugabo bita Sekanabo Joel wo mu karere ka Rusizi, wishwe urupfu rujya gusa neza n'urwa Kizito, usibye ko wenda ibyo baziraga ari byo bidasa. Ahangaha mbere yuko twinjira mu kiganiro, ndagira ngo mbanze mu by'ukuri mpamagarire abanyarwanda baharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu kutarangazwa n'amagambo ya Ministre Johnson Businge wavugiye kuri radio ejo bundi ndetse na televiziyo avuga yuko noneho bemeye amakosa umuryango w'abibumbye ubashinja, amakosa yo gufunga abantu binyuranyije n'amategeko, ayo gushimuta no kwica abantu ndetse no kubuza uburenganzira itangazamakuru. Ibyo yabyemeye ndetse avuga ati rwose mutwihanganire, ubu tugiye gutangira gushyira mu bikorwa ibyo bintu. Ibyo rero ndagira ngo mbwire mu by'ukuri abanyarwanda, cyane cyane mwebwe abaharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu ndetse n'abanyapolitiki, kutarangazwa n'aya magambo, kuko mu by'ukuri aba bantu uko bigaragara nta gahunda bafite yo kunamura icumu ku banyarwanda, kuko bisa naho amaraso yabarenze, wagira ngo niyo banywa, wagira ngo niyo biyuhagira. Sinzi mbega ni ikibazo ntekereza yuko kizakemuka ari uko buri munyarwanda wese abigizemo uruhare. Niyo mpamvu rero mbasaba ngo umuntu wese uzi yuko aharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu, umuntu wese wiyemeje kujya muri politiki, abayobozi b'amashyaka, mbasabe mu by'ukuri he kubaho gucika intege, mukomeze ibi bintu byose birimo bikorwa, mukomeze mubirwanye kurwanya uruhande, ariko munakomeze kubyereka communauté internationale, kubera yuko mu myaka ya za 90 kugeza muri 94 igihugu cyacu cyahuye n'akaga gakomeye, hanyuma communauté internationale isa n'itangira kwitakana abanyarwanda ivuga iti ibyari birimo biba mu Rwanda ntitubizi. Hashize imyaka 26, 27 abanyarwanda birirwa bataka bandika ibi bintu babyohereza umuryango mpuzamahanga, n'uyu munsi bigaragara ko usibye kubivuga nka kuriya Abongereza baba babivuze cyangwa Abanyamerika, ariko birangira gutyo kuko abicanyi bo bakomeza kwica, kandi mu by'ukuri umuryango mpuzamahanga ntugire icyo ubikoraho. Icyo nasaba rero ni ukudacika intege kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi nibiba ngombwa ko abanyarwanda bongera kubaza umuryango mpuzamahanga icyo wamaze mu Rwanda, hatazagira umuntu wongera kuvuga ngo ibi bintu twari tubizi. Nta mpamvu yo gucika intege, abavuga ngo gukomeza kubyandika ngo igihe twandikiye urareka kubyandika se bigende gute, urareka kubyandika kubera ko byahagaze, komeza ubyandike. Abanyarwanda mwishakemo, twishakemo imbaraga zo kubirwanya kugeza igihe zizabonekera, mu gihe zitari zaboneka dukomeze tubyereke n'amahanga, kandi dukomeza kubereka ko mu by'ukuri amahanga akomeje gutererana abanyarwanda. Katugaruke rero ku kiganiro cy'uyu munsi. Banyarwanda, banyarwanda kazingira ngo wenda hari bamwe muri mwebwe mwabyumvise byavuzwe ku ijwi rya Amerika, ubwo abatarabyumvise mubyumvire, ariko mwumve ko mu gihe kitageze ku cyumweru Johnson Businge asa n'usaba imbabazi avuga ati noneho tugiye kwikosora. Mu karere ka Rusizi ahitwa ku Nkanga, ni hafi y'umujyi wa Kamembe, usa n'umanuka ugiye aho bita ku Rwahi, nako uciye ku Rwahi ukamanuka ugakomeza werekeza za Rusunyu, ugakata gatoya iburyo bwawe ujya ku Nkanga. Aho ngaho abantu bo muri ako gace barahumva neza. Hari umugabo bita Sekanabo Joel, uyu akaba yari umugabo wubatse urugo ufite umugore n'abana, wikoreraga akazi ke gasanzwe koroheje ko gucuruza utuntu tworoheje, amatungo kuyajyana mu masoko hirya no hino, ubundi rimwe na rimwe akaba yajya yakora imirimo y'uburobyi mu Kivu. Donc ni umuntu w'umuturage wari usanzwe, ariko ubu ngubu turimo tuvuga, ubu turimo dukora kino kiganiro, yamaze kwicwa kandi yishwe mu by'ukuri mu bintu bigaragara neza ko arahotowe. Polisi y'igihugu yatangaje yuko
ngo uyu mugabo yiyahuye banyarwanda banyarwanda kazi uyu mugabo yavuye muri quartier mu kagari yaratuyemo mu kagari yaratuyemo atanzwe n'umuyobozi w'akagari ariwe umushyikirije abapolisi bari baje kumureba bamutwara kuri moto umuturage bari bari kumwe agirukanyiriwe mu rugo abwira umugore wati umugabo wawe baramujyanye umugore arakurikirana ajya kuri ribu y'umurenge ajya mu nzego z'ibanze ajya kuri polisi nkuru ikamembe baramuhakanira bati uwo muntu rwose ntawe twigeze tubona uravuga ko umuntu wawe bamufashe mu masaha ya nimugoroba kandi twiga umuntu wa nyuma wazanywe hano kuri iyi polisi yahaje mu masaha saba baramuhakanira baratsiratiza baramuhakanira iminsi ibiri irashira iminsi itanu irashira icyumweru cya mbere kirashira asubira yazenguruka polisi zose muri kariya karere ababaza ati umugabo wanjye ari hehe ko yatwawe n'abakozi banyu bamubwira bati uwo mugabo ntawe dufite ntituzi icyumweru cya kabiri kiratangira kirashira banyarwanda banyarwanda kazi ku munsi w'ejo ku itariki ya mbere nibwo umugore yagiye kumva yumva bamutangarije ngo umugabo we ngo yapfuye ngo kandi yapfuye yiyahuriye muri kasho ya polisi aho yari afungiye umugore aravuga ati jyewe iyo kasho muvuga yiyahuriyemo nahaje inshuro zirenze shane shatu zirindwi mumpakanira ko umugabo wanjye ntawe mufite nagiye kuri ribu y'umurenge barampakanira njya kuri ribu y'akarere barampakanira njya kuri ribu y'umujyi wa Kamembe barampakanira mwese murahakana none muravuga ngo umugabo wanjye ngo yiyahuriye muri kasho ya polisi uyu mugore nawe akaba afite ikibazo cyo kuvuga ati ibyo ari byo byose abantu banyiciye umugabo gutya nanjye baraza kunyica nshuti muteze amatwi iyi ntabwo ari polisi na gaco kamabandi ni umutwe w'ibyihebe wiyemeje kurimbura abanyarwanda gusa bamaze kumwica batangiye kumugerekaho imbunda bavuga ngo yaratunze imbunda ndababwiza ukuri ko nta cyaha na kimwe wakagombye kurega umuntu wamaze kumwica kubera ko ubutabera burahari nicyo buberaho niba umuntu yakoze icyaha uramufata ukamushyikiriza ubutabera agakurikiranwaho ibyaha ibyaha rero bitangazwa umuntu yamaze kwicwa byose nta gaciro bifite ibi byaha biba ari ibigerekano icya mbere umuntu yamaze muri polisi ibyumweru bingahe mu Rwanda hari itegeko dufite ryemerera polisi kugumisha umuntu muri kasho ibyumweru bingahe byose ntaryo umuntu yakagombye gufatwa uyu munsi ejo cyangwa ejo bundi agashyikirizwa ubushinjacyaha ariko niba umuntu yarazimiye akamara ibyumweru bitatu byose akaza kugaragara ari umurambo ukabona gutangira kumurega ko ngo yaratunze imbunda ibyo ni ikinyoma aba ni ba ruharwa n'abicanyi biyemeje kumara abanyarwanda bamwe bazajya batubwira yuko binigishije amashuka abandi batubwire ko banyoye yaside abandi batubwire ko bihishe mu bundi buryo ariko ndababwiza ukuri iyi ngiyi ni jenoside iri gukorwa mu buryo bw'amayeri ahambaye iyi ni jenoside iri gukorwa mu buryo bw'amayeri ahambaye izi nyeshyamba ntimuzibwire ko zizafata imipanga nka kumwe interahamwe zatemye abantu strategi yazo ni ukugenda zivungura umwe kugeza igihe zizamarira abo bashaka nibo babyivugiye ngo babavungura nk'abavungura ikigori niyo gahunda yabo ubirebera mu yindi sura uwo nguwo azabambwira uwo badashaka wese bazajya bamugerekaho ibi byaha ese umuntu waketsweho icyaha cyo gutunga imbunda yagenda akajya muri karitsiye hagashira iminsi ingahe batari baza kumufata nta wari baza kumureba ngo baza no kumufata cyangwa akaza gufatwa ngo n'umuyobozi w'akagari akaba ari ujya kumuzana akamushyira abapolisi baba bamenye ko ufite imbunda ntihaze n'abapolisi 20 bakagutwara bakuzingazinze nk'abazinga ingata aya mabandi none babonye bamaze kumwica batangiye kubeshya ngo yakekwagaho gutunga imbunda ibintu mon dieu ariko ibintu ni ibiki koko ibi bintu byavuye he banyarwanda banyarwanda kazi nge ndakubwiye ngo niba uri umunyarwanda ukaba ukunda u Rwanda n'ujya urya ujya uhumeka u Rwanda wibaze ngo nakora iki kugira ngo ibintu bihinduke niba ukunda u Rwanda ujya uryama nuramuka usinziriye urota u Rwanda wibaza ngo nakora iki kugira ngo ibintu bihinduke ariko niba ujya uryama ugasinzira ukageza mu gitondo udafashe umwanya wo gutekereza kuri ibi bibazo u Rwanda rufite nge navuga yuko nyine nakundi ni bababura bahari ariko ntekereza ko umuntu wese muzima ufite ubumuntu yakagombye kuba akurikirana iki kibazo bakwicareho n'uyu mugore cyangwa batamwica abanyarwanda ntabwo tugomba gukomeza kurebera bino
ndababwiza ukuri ngo mu gihe abanyarwanda bakishakamo igisubizo cyo kurangiza kino kibazo cy'ubuhotozi izinyangabirama zirirwa zihotora abanyarwanda zibonye zimaze kumwica none zitangiye kwivugisha ngo hari nabandi bantu ngo bafatanyaga ngo bazashinja bazagira gute abo bantu bananiwe kugaragara umuntu akiri muzima bazananirwa kujya gushinja bazabona kujya kumushinja ruko yapfuye kugira ngo bigende gute abo nabo bigiye guterura bibahimba himbe bibazane hariya bivuge bitaba ngaba nibo bafatanyaga nawe kugira ngo bibone uko byitwa ngo bibeshya abanyarwanda ngo ikibazo cyakemuwe n'ubutabera nta nisoni ntibyari byerekana umushoferi bivuga ko ari we ngo wagonze rwigara ntibyari byerekana abasore babiri byafatanye na Kizito Mihigo none bitangiye kuvuga ubusa ngo hari abandi bantu bafatanyaga n'uyu nguyu byinshi ntago mugomba no guhema gukomeza kubyereka umuryango mpuzamahanga buri muntu wese afite iyo responsibility kubyohereza muri za Human Rights Watch kubyoherereza za ambasade kubyoherereza za guverinema kubyoherereza muri Nations Unies ku buryo nta muntu n'umwe uzatinyuka kongera kubwira abanyarwanda ngo ibintu byari birimo bibera mu Rwanda ntitwigeze tubimenya kuko aba bantu ni barukaraba nkaba aba bantu ni inyamaswa aba bantu nta yindi gahunda bafite usibye gukomeza guhotora abanyarwanda gusa ntiwamenya icyo bagamije ntiwamenya uwo bazasiga n'uwo batazasiga gusa ikigaragara ni ibinywa maraso abanyarwanda abanyarwanda kazi aba bantu sinzi bameze nka ya mpyisi hari mpyisi ngo imwe yagiyeze kugira gutya rwose ngo yumvigize inkomanga iravuga iti ariko ngiyeweho wajya kuri kwa padiri nkajya kumusaba penitensiya nanjye rwose nkihana ibintu byo kwirirwa nica amatungo nyaryagagura nkabyihorera impyisi ngo iragenda igeze kwa padiri yinjiramo muri ka kumba ka penitensiya iragenda ipfukamye ikubita ipfukamire imbere ya padiri iratangiye iratuye ivuga ibyaha yakoze inyamaswa yagiye irya ibyo biki byose irabyatura igihe padiri agiteze amatwi ku muryango wa kiliziya ngo habatambutse umukumbi w'intama warupyisi rero ngo ahindukire abona intama ziratambutse arangije ati padiri ngirira vuba dore na ziriya zigiye kuncika aba bantu ejo bundi igihe ubwongereza bwabashinjaga ibintu byo guhotora abantu babanjije kubihakana bumvishe byageze mu muryango w'abibumbye bati noneho ibyaha turabyemeye ariko nimutwihanganira ubu noneho tugiye kubikosora mu gihe nta n'icyumweru cyari cyashira bafashe umuntu bamumaranye ibyumweru bingahe bahakana ko ntawe bafite hanyuma ku munota wa nyuma umugore we n'abana bajye kumva bumve ngo umuntu ngo ariyahuye yiyahuye avuye hehe ko mwahakanye ko mutamufite yiyahuye avuye hehe munyarwanda wumve ibi bintu bizakomeza kumera gutya uwuriwe wese cyokora ngereka nkubwire nta muntu njya nifuriza ikibi ariko niba wumva abantu bazakomeza gupfa gutya wowe ugakomeza gukomera ubutegetsi nk'ubu ngubu amashyi nawe ndabikwifurije bizakubeho nawe ndabikwifurije ku mugore wawe ku bana bawe kuri wowe ubwawe bizakubeho niba wumva ibi bintu bikwiriye nawe bizakubeho niba wumva ugomba gukomeza gukoma amashyi nawe ndabikwifurije iki kintu kizabe mu rugo rwawe kandi kizakuba ko uwifatanya n'umujura aba ari umujura uwifatanya n'umwicanyi aba ari umwicanyi uwifatanya ibyo wifatanyamo byose bibi nawe uba ari uko nguko niyo mico yawe ubwo rero niba ushyigikiye ko abantu bakomeza kwica abantu gutya nawe uri umwicanyi icyo nkwifurije ni uko izo mfu nawe zizaba mu rugo rwawe kugira ngo umenye uko biryana kugira ngo umenye uko gupfakara bimera kugira ngo umenye uko gupfusha umwana atazize indwara atagize ikindi kintu azira yishwe n'abantu nka gutya bimera nawe ndabikwifurije niba wumva ugomba gukomeza gukomera ubutegetsi nk'ubu ngubu amashyi hari ingirwa ambasaderi ejo numvishe ivuga kuri radio ivuga ngo bazakomeza ngo guhiga ngo abantu ngo bashaka gusiga u Rwanda ngo isura mbi injishi gusa abantu nibo basiga u Rwanda isura mbi cyangwa inzego zanyu nizo zisiga u Rwanda isura mbi ntareza ngo na ambasaderi igipupe kiraho ngaho gusa ubu turi mu kwezi kwa kabiri niko kwezi uwitwa Rwigara Sinaporo yishwemo bamuhotoye babeshya ko ngo umushoferi wamugonze ngo bamufite bazamuburanisha imyaka 5 irashize ntibaramuburanisha kubera ko bazi ko aribo bamwishe uku kwezi kwa kabiri niko Kizito Mihigo yishwemo bamwica urupfu nkuru nguru baranje barabeshya ngo yiyahuye none uyu mugabo Seka nabo Joel ntibigeze bavuga bati turagushinja icyaha iki n'iki ngo bamutumize kuri Libu yange kwitaba wenda ntibigeze bavuga ngo turagushinja icyaha iki n'iki bamugeze muri parike aburanishwe baraje gusa baramufata muri quartier baramujyana none bagize batya bati madamu umugabo wawe yapfuye yiyahuye muri kasho ya polisi kandi aho hose aho bamubwira yiyahuriye hose yarahazengurutse bakamubwira bati ntawuhari
banyarwanda banyarwandakazi ndagira ngo mbabwire ngo amaraso y'umuntu si ikintu cyo gukinishwa aba bamena amaraso bo bamaze kubyiyemeza azabasama ariko nawe ubashyigikiye amaraso azameneka mu rugo rwawe amaraso azameneka mu muryango wawe kuko wishimira ibikorwa bibi nk'ibi ngibi urabyishimira abana b'uyu mugabo uzi uko bagiye gusigara bariho umupfakazi asize uzi uko agiye gusigara ariho ariko murajya hariya mugakoma amashyi gusa ngo ahange ubutegetsi ngo iki ngo iki ngo iki ngo RPF uwo muzimu wanyu ntazi iyo mwavanye uyu ni umuzimu rukaraba nkaba winjiye mu Rwanda gusa aje kwirirwa amena amaraso ubu se ko muri 90 kugeza muri za 94 ko amaraso yamenetse byunguye cy'abanyarwanda ababikoze byabungwe ubu se ko amaraso yamenetse igihugu kiri mu ntambara wasobanura gute ko mu gihugu hakomeza kumeneka amaraso angana gutya igihugu kitari mu ntambara ubu saba abantu bamena amaraso gutya mu gihe kitwa ko ari gihe cy'amahoro nta ntambara yari mutekereza ko mu gihe haba hagize intambara iba bano bantu basiga iki mumbabarire kubita abantu kuko izi ni inyamaswa izi ni inyamaswa izi ni inyamaswa ntabwo ari abantu mbega ubwo tubyemere bajye batwara umuntu bamutware ku manywa y'ihangu umuryango w'umushakishe bamuhakane kabiri gatatu nibarangiza baze kuri radio bavuge ngo umuntu yiyahuye kandi bamaze ibyumweru bibiri bitatu bahakana ko ntawe bafite ariko reka mbabwire abanyarwanda baba bari mu gihugu baba bari hanze nge mbasabe mutangire mugenzure umuntu wese ushyigikiye buno butegetsi bumena amaraso gutya mutangire mu mugenzure igihe kini kigera nabo bazajyanwe imbere y'ubutabera aba bantu birirwa bakomera amashyi izi nkora amaraso aba bantu birirwa baziririmba mutangire mubamenye kuko byanze bikunze ibintu bizahora kugira ngo nabo bazagezwe imbere y'ubutabera kandi bazabibazwa nabo bazabibazwa ariko aba bantu bavuye aba bantu bavuye he mu byukuri ibintu ninde wabituzaniye umuntu wese wagize uruhare kuzana bino bikoko mu Rwanda byirirwa bimena amaraso gutya umenye ko wahemukiye abanyarwanda umuntu uzi ko wagize uruhare kuzana zino nyamaswa kuza kwirirwa zica abanyarwanda umenye ko wahemukiye u Rwanda niba hari n'abanyarwanda bari hanze mu buhungiro bagomba kugira uburenganzira bwa gutaha bagataha abantu bari kubishakisha mu bundi buryo bigaharanirwa mu bundi buryo ariko gufata inyamaswa nk'izi ngizi zikabaza zitwaje ngo zije gutabara abantu ngo zirimo gutabara abantu zarangiza zikaba zimaze imyaka 27 zirirwa zimena amaraso mu Rwanda ukaba ubigize mu ruhare ngo zize umenye ko wahemukiye abanyarwanda shuti muteze amatwi reka dusoreze kino kiganiro hano ni ikiganiro cyari kigamije mu by'ukuri kubika uyu mugabo Sekanabo Joel ndetse tunabasaba ngo mu by'ukuri niba hari n'abantu bari muri kano karere ka Rusizi bashobora kubona nimero z'uyu mudamu cyangwa umwe mu bana yazidushyikiriza byibuze kugira ngo niba hari n'uwamusura abashe kumusura ariko mbabwire ngo mureke gukomeza kurebera mureke guceceka icyo mbabwiye cyo ibi bintu bigomba kujya kugira ahantu bibi ku buryo umuryango mpuzamahanga utazongera kwibeshya kubwira abanyarwanda ngo ibibaza abanyarwanda mwagize ntitwabimenye ibi bintu byose simvuga ngo umuryango mpuzamahanga ni uzabifata w'icyemezo simvuga ngo ibibaza abanyarwanda bafite ni umuryango mpuzamahanga ni uzabikemura ariko igihe abanyarwanda bazabahagurukiye kubikemura hatazagira umuntu uhagarara imbere y'abanyarwanda agira ibindi ababwira yarananiwe gutabara abanyarwanda mu gihe bari muri kano kaga munyarwanda wicecekeye ibi bintu bigutwaye iki kubyandika ukabyohereza ahantu hose hashoboka bigutwaye iki none se kudashoboye kugenda ngo ujye ko nta zindi baragufite ngo ujye gukuraho bana bawe wakoresheje izo ufite ukabyamagana ukabyereka abantu wumva umumaro wawe mu muryango nyarwanda ari guturama ukamera nk'umugini uri aho ngaho abantu bagakomeza bagapfa gusa we nta kintu bikozeho umunsi byakugezeho bizagenda gute murakoze cyane reka dusoreze hano hari igihe umuntu yumva bigeze aho ushobora kurengera ukaba wanavuga ibintu bikomeye cyane bitari ngombwa ariko reka mbabwire ngo mukomeze murebere muceceke ariko umunsi bizabageraho nizere ko nabwo muzaceceka ku izi ni inyamaswa zitunzwe n'amaraso zishaka kunywa amaraso y'abantu zizakomeza ziyanywe niba wumva hari nabo byagenewe nizibarangiza nawe zizakuzaho zikurangiza reka dusoze rero mbibutsa ko dufite shene yindi twabafunguriye yitwa The Humanity ni shene ducishaho filime mbarankuru ku bibazo nk'ibi ngibi bigenda biba mu muryango nyarwanda cyane cyane iba byaragiye bibamo impfu gushimutwa n'ibindi ni filime mbarankuru
tuzajya tubanyuriza kuri iyo chaîne yitwa The Humanity. Ubu rero tukaba twarahereye ku musore bita Kizito Mihigo, abenshi muzi kandi mukunda, wishwe nyine mu mwaka washize mu kwezi kwa kabiri ku itariki 17, nibwo twabimenyeshejwe ahotowe n'aba bagizi ba nabi. Tukaba mu byukuri tumaze kubakorera episode ya mbere n'iya kabiri biri kuri iyo chaîne yitwa The Humanity. Turabashyirira ntuza link yayo muri description hano hasi y'iki kiganiro, mushobora kujyaho mugakirikaho kuri iyo link mukareba izo filme. Turakomeza kubakorera n'izindi kugeza igihe nyine twatangarijwe ko uyu musore yitabye Imana. Tubasabe kandi mukomeze mu muzirikane, ariko mbabwire ngo kumuzirikana si ukuzirikana ubwiza bwe bwo ku mubiri, si ukuzirikana indirimbo yaririmbye. Kumuzirikana kwiza ni ugushyira mu bikorwa intego yari afite, kuko uyu musore ni umwe mu Banyarwanda bitangiye Abanyarwanda, yinjira muri gahunda y'ubumwe n'ubwiyunge, ayinjiramo we wese ntacyo asize inyuma, adashingiye ku bwoko, adashingiye ku kindi kintu, avuga gusa ati byibuze tugira u Rwanda rw'Abanyarwanda, buri munyarwanda wese yiyumvamo, tugira u Rwanda rutanga ubutabera buringaniye, tugira u Rwanda buri munyarwanda wese yumva gahinda ka mugenzi we. Aba barukaraba nkaba babibonye kuko atari wo mugambi wabo bahitamo kumwirenza. Ni muri urwo rwego rero turi gukora izo filme, tubasabe rwose mujye kuri iyo chaîne muzirebe. Mu minsi mike turaba tubagejejeho ntuza episode ya gatatu.